ngo mukomeze mushwane rwose n'umugore mwiza kinyumva mwakomezanya mukongera mukabana mugasabana imbabazi bikarangira akoze Pamella unyifuriza amahoro unyifuriza umutekano unyifuriza ko ndabaho neza usanga wahindutse Flora narahindutse pe ese Flora yarahindutse kandi yemeye gusaba imbabazi yitwa yitwa Christophe wandi murumuna wa Deo uri murumuna wa Deo muravuka na bunda yego Sekibi, sekibi we, waramemukiye. Irani, ngwino hano. Wahafungure se umudiko ugiye umuntu ushoboye byose. Mpafungure, ibyugi nishaka imbice. Ngira ibyugi mbikate ngende kure. Wawe uri gushaka kugira umuntu hatari mane, bisanitaje. Jeje murezi mfungura nirebe. Uri mubishye? Aya masaha. Wowe ukora iki? Nyine se isuku ntabwo igirangira kuyikora bisaba ngo uhoze. Okay, nagushakaga. Nagushakaga. Hamwe, wey! Zamu ngwino hano. Zawiruka. Zabite bisaba mabura ari kintu rero nshaka ko tuvugana ngo uhagarara hano imbere yanjye nshaka ko bibanga byanjye na muntu wakangaye we nshaka wakangaye wa gatatu uyengereye kuri hagati yanjye nawe nanjye si turi batatu nta muntu wa kane nshaka nimbyumva ngiye Pamella uranze niba utananze uzambona nakuze mabura uzambona nabi unabyoberwa koko rero ndashaka ko munshakira amakuru ya Polo igihe icyo ari cyo cyose azaba ari kumwe n'uriya mugore ngo ni mama Joana muyambwire babasohotse uzahita umbwira nawe aho wari hose wababonana uzahita umbwira nimero zanjye urazifite wejo sinazigwaye ndazifite ugite umpamagara umbwira ati rwose ibyo biroroshye Polo na mama Joana barahangaha ibyo biroroshye kandi kiyongereye kuri icyo ntabwo mugiye gukorera ubuntu urumva kuyishyiramo akantu nini kuma makuru ugomba wowe nkabigukorera nzabigukorera n'utabinkorera se ko mpari oya urumva ahubwo maje mana avance rego nzabigukorera nabwo avance iki ndabona akantu kuko nabonye n'ahantu bakunda kunyura wowe ciceka wabonye hehe bakunda kunyura hehe ahantu bakunda kunyura warahabonye wowe nawe uzajya umpa amakuru neza wowe kubera ko ukora hariya mu nzu uzajya umpa amakuru muri kubyumva kugenda baravugana baravugana ujye umbwira nawe kandi nibasohoka ujye uhita umbwira ko bagiye nzabashakira akantu gatoya bitewe n'ukuntu muzamwitwara kiyongera ku mushahara wanyu ariko ushaka umuntu uzamvamo nzabahamba mureba nizera nzakubwira byose yewe Pamella ushobora kuba mutanzi munyita nzakubwira byose ntabwo nzaguhisha ntihazagira umuntu utusha kumisha n'akantu naka na kamwe ngewe ntabwo nari mbizi ko ayo makuru ameze subira iyo uvuye ariko akazi nguhaye ukiteho nawe ukomeza ukora akazi kawe ariko ibyo nkubwiye ubiyiteho sawura kose ndaba majana na Polo basuka bandusha ubwenge nzabakoramo okay reka nze gato ndaje nkuvugisha ngo binazite
bose hari ikintu numvaga nshaka kukubwira. Simeze gite? Ejo bundi nari ndimo nkora muri biro nyine ninjiye nsanga hari neza na wa mukobwa barimo ariko nange gufata ibikoresho byanjye umva ambwira nabe ndibaza se numva birambabaje ndavuga se muri biro gute kuko nari nahakoze isuku nari nasize igikoresho najya kukizana ko ntari niteguye ko mbasangamo numva birambabaje ndavuga ngo nzabikubwira. Nse yapfuye kukubwira nabi gusa nta kintu nari nakoze. Nta kintu nari nakoze cyo kuna naciye ho nyine mbanyuraho mbona ntazi ibyo barimo mbona Habineza yakuyemo n'imyenda ngo Habineza yari yakuyemo imyenda nubwo nyine bahita banyuka nabi barananyirukana cyane. Muri ofisi Habineza yari yakuyemo imyenda rwose pe byabayeho ntago mbabeshyera bwemo uwo mukobwa bari banumanye sanzwe kubesha byabi bibazo. Nago rwose nibeshya. Oya. Ari guteranya abantu. Nago nkubeshya nange impamvu ndikubwiye nuko byambabaje. Nese nababazwa n'ikinyoma. Nako bijya bibaho. Ariko Habineza uwuhe mukobwa uri kuvuga? Chanel. Chanel. Yego. Niwe bari bari kumwe muri ofisi? Eh. Bambaye ubusa barababonye. Nyine narababonye rwose. Noneho. Eh. Nuwongera kubabona uzambwira nzambwira nujya kubabona ntuzabyereke numva uzambwire nzakubwira mwese ko ari bwo kazi bahoramo nzakubwira rwose ntabwo noneho bibaye rimwe yego nibyo babamo Habineza Habineza rwose ntacyo ndaza kubisemura ndaza gushaka kumva ikimuntu nta kibazo none se bose mubaze gato deho na Florence byaha bajyaga bakora nibyo wabirukaniye cyangwa amakosa yabo yego amakosa yabo niyo yatumye mbirukana bava hano baragenda uko bari bafite amakosa menshi ubwo menshi kandi banahereye kera maze harya ngo urabazi kuva kera ndabazi uriya muhungu yari atuye mu gipangu twari duturanye noneho Franca akajya ahamusanga bahereye kera ego kera cyane ariko ntacyo ibyo narabikemuye baragiye kandi ntabwo bajyanywe n'ubusa bajyanywe n'amakosa bakoze gusa ucungire Habineza na Chanel bacunge nuwongera kubabona ntuzabiyereke hanyuma uzazumbwire nzakubwira mbere kuko nzabigenza sawa sawa ngabwo mbese zaiti isaba boss kandi kubona se mwa yitaga musaka kazi byagenze rwose ore rwose kandi byishye ngomba kwifata kananye guhinda I'm going to go to the house. Ugomba kumenya abantu bashobora kuza guteza umutekano muke byose ni seri kumenya ngenda bikora rwose ndemye n'icyo rero kuvuga nkukora akazi neza njye mba nikunzi ko nanjye mbimba neza ngomba gukora akazi neza nuko rero urumva ako umuntu mu nako ngwete ndege ko umuntu ko kumana nakomanza rero bite mu bite se bite kenyi bite se kuko ndashaka ko ewe ndi boss kintu ngumva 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 ngumva
unumire mu bukwe invitation ye se guhaye ntabwo bagikoresha invitation ya nuko yarambwiye ngiye gusa kandi ampaye n'ubundi butumwa ngo utegure ikirere cya mama Joana ntegure ikirere cya mama Joana ntegure ikirere cya mama Joana ariko ba muzima Guri chiro cha mama Juan. Ujani mubgina ngo ntabwo azime kina ari gukina yari yo. Ariko mu ndegera mu mutwe afungutse. Ni gute umuntu muzima ashobora gutinyuka kukubwira ibintu nk'ibyo nyibyo muzubimbira. Nge ntago mbizi. Bes, yewe ni ntago mbizi nge. Ujende mubwiza foro nta mutima rwara kumvikana mubwire ngo foro nta mutima rwara kandi imikino arimo imikino ari yakina ntabwo isobanukiwe neza umubwire ngo shyira umupira hasi ugende gake ibyo bintu ari kwikururira ayo magambo ariho avuga ateye atyo ishobora kumukurira ibibazo adashobora kuzigera igikuramo nawe sinzi niba afite ubwenge buzima nubwo udashobora gutinyuka kukubwira amagambo nk'ayo ngayo munsi ya mbere ayo bantumye ariko ngewe wowe ntabwo nkuvera ariko umubwire ngo ntabwo mu mutwe we yuzuye umubwire gute SEKIBI SEKIBI way, what I'm